Ariko se bogari we urabona uyu mugabo atagiye kutwiriza ahangahara wapi mwana aho ndebera umwanya wose tumaze hano ntarongera kumpamagara kuri phone. Ariko mwana uriya mugabo ntajya yica gahunda niba yakwemerera akazi arakaduha. Ewana nta kundi nyine ariko ngiye ndabona kuza gushakira akazi hano ku ndege ari ibibazo kabisa. Mwana reka dutegereze turebe ko aduhamagara. Nta kundi nyine reka dutegereze. Rono Oh my days, irú ọmọ wo wá rè torí Ọlọ́run. Mo jẹ jìyà lórí àwọn ọmọ yìí o. Ko nigenje Damasi biragenda gute uyu munsi? Mo jìyà lọ, you will move out. Ndajya ku ndege. Hahandi hantu mfite ho kujya. Aye mi. Ahubwo ubuse sinsanga nanakererewe. Ba mi. Nta n'igitiyo. Nako ndimo gutinda reka ngende. Oh my God! Wow! Ese sha wabihera akazi? Uvuze ngo? Nababwiye ngo wabihera akazi. Apostle we hear of this. Yesu! Reka mbwire nuze we. Reka mbwire. Ngenda kubwiye ngo Satani ni ibiremwa by'Imana yashyizeho. Ariko se sha bo urabona urimo umuntu utanga akazi. Ekora. Nyamara mwasuzugura umukire nimubona akazi. Umukire uzabanze ugurira bodaboda na hezo zo zarangiye. Yesu! Ibyo shasi byo biri ngombwa mwe nimumbwire nimba mukeneye akazi. Funke! Akazi kawe ushaka ihorere twebwe akazi twakabonye. Funke! Dufite umukiro waduhaye akazi vana ibyo bikote mu nzira. You can be prosecuted for that. Oh, Kote ryanjye naryo riranse bya burundu. You think say they wise? None se sha seriye mufite akazi. Mumu man. Urumva ari burage se akazi turagafite. cyakora cyo nkwitegereje. Ndabona nawe akazi ugashaka. Wabwirwa n'iki shaka akazi ngashaka cyangwa ntagashaka. Ukusa nuko wambaye nawe akazi uragashaka. Jesus is Lord. Yes boss. Yesu. Turi babiri. Ibitiyo nabyo twabizana rwose nta kibazo. Simani waretse nanjye nkamuvugisha. Uvugisha iki ko wamye yamenye ngo nawe uratanga akazi. Umva se boss. Jesus is Lord. Hari ikibazo tuje turi batatu. Wapi ntabwo byakunda nkeneye babiri. It was at this moment that he knew. He fucked up. Sawa reka tukwa. Utavuga nk'umuntu. Jebera nk'iki ngo kirimo kiratanga akazira. He what? Ese mani nanandi hano mu kazi ngo mundagire. Icara ku ndege wumve sha suko bashaka akazi. Mai uramenye ako kantu ni kabi. Ku ndege ko birura.